Uriya mukobwa, amakuru ufite, arakora, yirwanaho, ntabwo ari ukuvuga ngo atunzwe n'uriya muhungu. Wenda uriya muhungu hari ibyo amukundira bindi tutaramenya, ko numvise ko ashobora kuba nawe eba, Amugira atoroshye. Oya, buri wese usibye kumukubita ziriya nkoni, ngo afite n'indi nkoni nziza rwose itababaza, amukubite akagwa neza. Ntareka yikubite n'abandi rero. Aho ngaho amaze iminsi niyo yagombaga gusezerana uyu nkwakuzi, umwe w'abasore b'i Kigali, umugore batangiye kumutereta, yari afite ubukwe tariki 9, nawe ari muri iyi dosiye, bwarapfuye. Ikindi kandi harimo n'umwana w'umunyeshuri wiga ikoranabuhanga, ICT. Harimo batatu bo mu Ntare, mu ikipe y'Intare, harimo n'umugore utwite. Uriya rugo rushobora kuzadusigira ibibazo. Ngiye ndi kumva bizarangira mwishe. Ese mbizi, uriya mushiki wacu aracyari muto. No, turabizi twebwe abamubonye muri Miss Rwanda, rwose no mu Miss, kandi once Miss die Miss, sibyo? Ariko ingumi zamaze guhengeka ugahera ubwo uba ukiri iminsi. Oya, nabireke, ejo bundi batazamumena na karivekire. Naze rwose afite famille nzima, ni umwana wavutse mu muryango mwiza, abagabo i Kigali barahari, ashaka aracyari muto. Mu Rwanda hari abagabo, hari abasore beza. Ariko se bazi Gahise, no we uba wibagirwa ahari. Gute se? Ndetse nta kindi kiremwa uzi cyabagaha cyavuze ati: "Abagande bararekura, ntabwo ari nkamwe Abanyarwanda." Ntabwo yabivuze kuri mikoro, kugira ngo yabivugiye kure cyangwa waramwibagiwe? Ariko se kurekura bagukubita byo bimaze iki? Neza, yagiye bagiye ngo bamukubite igitenge. Niba Nta kundi. amukubita inyundo, akamukubita hybrid. Ibyo nabyo. Ntubyibuka? Yaba ati: "Abagande abagabo bararekura, ntabwo ari nkamwe." Ariko Yari mu kuduha ubuhamya. Birashoboka yuko nyine burya njya numva abantu bavuga yuko burya ngo iyo umugabo yagukubise nyine aguye aho ngaho igitenge n'ibindi, abantu bamwe bakabikunda, ariko byose nabikunda mwene muzehe. Sibyo nkubwira? Noneho hariya amukubita inyundo, Reka akamukubita rero imodoka ya hybrid nziza, akajya ayigendamo, wenda azayimwicire. Reka rero nkugire inama yoroshye. Uriya mukobwa, amakuru ufite, arakora, yirwanaho, ntabwo ari ukuvuga ngo atunzwe n'uriya muhungu. Wenda uriya muhungu hari ibyo amukundira bindi tutaramenya, ko numvise ko ashobora kuba nawe eba, Amugira atoroshye. Oya, buri wese usibye kumukubita ziriya nkoni, ngo afite n'indi nkoni nziza rwose itababaza, amukubite akagwa neza. Ntareka yikubite n'abandi rero. Ubwo.